Reka turebere hamwe ku ikipe ya Rayon Sports. Ikipe ya Rayon Sports, abayobozi bayo bayobora ikipe ya Rayon Sports, bano bayobozi babiri bayo batangiye gucana umuriro waka, aho ubu ngubu ntabwo bari kumvikana, nta nubwo bari kuyobora rumwe, aho umuyobozi umwe ari kugenda abwira undi: "Uzashake ikipe yindi uyobora, ariko ntukajye uyobora yino kipe ya Rayon Sports." Ubwo rero muri makeya, natwe bafana ubwo twatangiye kwimajina yuko ikipe yacu ya Rayon Sports yarangije gusenyuka, ariko abafana bo hirya no hino bamwe na bamwe bagendaga bavuga ati bose icyaba cyiza bose babakuraho, banza kubakuraho bagashyiraho abandi bumva bumvikana, kugira ngo ikipe yacu aho kugira ngo isubire inyuma aho yari igeze, ati yari itangiye kwishakisha, itangiye kuza izana amanota meza kandi itangiye gutsinda, niyo mpamvu none bagiye kuyisubiza inyuma. Rero aba bayobozi, reka twumve ikintu bari gupfa cyangwa twumve ibyo bapfuye. Urabona nubwo bicaranye ahangaha, ariko ntabwo bari kubasha kuba bakumvikana. Reka turebe ibyo bapfuye cyangwa ibyo batangaje ku itangazamakuru. Twagirayezu yagiye ku itangazamakuru, arangije atangira guca imigani. Yamuciriye imigani ibiri. Umugani wa mbere yambwiye ati: "Abahigi benshi bayobya imbwa uburari." Arongera amucira undi mugani ati: "Nta duhanga tubiri bateka mu nkono imwe." Urumva nyine icyo yashatse kuvuga, nyine nawe wacyumvishije. Yavuze ati nta bayobozi babiri bagomba kuyobora ikipe imwe, cyangwa ubwo uri kumva nyine ni nako yavuze ati iyo bayiyoboye nyine batuma ikora ibyo itakagombye gukora. Niyo mpamvu uyu mugabo byanga byakunda niwe ufite amatiku, kuko ntabwo wabona mugenzi wawe mutari guca uwaka ngo nawe ngo umwigireho inshuti. Reka turebe ahubwo ngo icyo amakuru banditse ku Gihe ngo bimeze bite, tubashe kuba twasesengura turebe ati iyi kipe ya Rayon Sports koko igiye kujya imbere cyangwa igiye gutera inyuma. Reka turebe uburyo bihagaze kandi ikiriho. Impamvu Rayon Sports yari yarasubiye inyuma ni uko abayobozi bayo ntabwo bose bari bagikorana. Abayobozi batatu nibo bari bari gufata imyanzuro ubu saa tuvugana, abandi bayobozi bagiye babaheza kugira ngo batazabasha kuba babinjirira mu buzima. Niyo mpamvu abandi bayobozi bagendaga bababwira ati muzagende murebe ikipe mujye ute muyobora. Kandi nkomeza mbibutsa gukanda subscribe, mugakanda na like, mugafungura n'inzogera, by the way, kugira ngo tujye dukomeza turebe ati ibintu bimeze bite cyangwa ngo bihagaze bite.